ndabasuhuje abakunzi b'ikiganiro dusangira ijambo kuri mikoro hano i Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi ikiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku makuru yo mu Rwanda turaha mikoro mugenzi wacu Eric Bagirubusa uri Kigali Eric mikoroni yawe Etienne Karekezi ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya mu kiganiro dusangira ijambo ikiganiro cyacu cyanone kiragaruka ku bibazo byo kwimura abaturage ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange by'umwihariko ijwi rya Amerika irakomeza kurebera hamwe ikibazo cy'abatuye mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Nyarutarama mu midugudu ya Kangondo kibiraro hazwi nko muri Banyahe Iki kibazo cy'aba baturage n'ubutegetsi kimaze kuba gatera nzamba gitangira mu mwaka w'2017 ari nabwo umuturage wa mbere yakorewe igenagaciro ko agomba kwimurwa n'imiryango isaga 1000 ubutegetsi bwahisemo kuyubakira amazu mu busanza mu karere ka Kicukiro ariko ni ingingo itaravuzweho rumwe mu bihe bitandukanye hagati y'umwimura n'uwimurwa inzego bwite za leta zakunze kugisimburanaho ariko haraho byananiranye Mu mwaka w'2018 imiryango isaga 500 yahisemo kujyana leta mu nkiko maze urukiko rubatera utwatsi ruvuga ko batanze ikirego mu kivunge kandi badasangiye imitungo n'inyungu zayo urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwanzuye ko burumwe atanga ikirego kwe icyo gihe haregwaga akarere ka Gasabo ari nako kari gafite ikibazo mu maboko yako magingo ya rero kubahisemo gukomeza inzira y'inkiko bahanganye n'umujyi wa Kigali Kwisonga hari uwitwa Bwana Jean Didier Shikama urega umujyi wa Kigali kumusubiza uburenganzira ku mitungo ye no kumushora mu manza uyu rubanza rwe rumaze gusubikwa inshuro zigera muri 5 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ubwo yari yiteguye gutangira kuburana urubanza rwe mu mizi hari ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kabiri byaje kuba ikinyuranyo urukiko rwatangaje ko urubanza rugomba guhuzwa n'izindi manza zose zirega umujyi wa Kigali zikaburanishirizwa hamwe Uretse ibyo hari n'urubanza rwa Bwana David Munyeshuri rwari rwarapfundikiwe narwo rwahurizwe hamwe n'izindi yewe n'izindi manza zari zarigiwe mu zindi nkiko zoherejwe mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ibi rero kubarega umujyi wa Kigali bakayibonamo icyasha ku butabera turumva impande zirebwa n'iki kibazo ko zigisobanura dutangiranye na Bwana Jean Didier Shikama tubwira imiterere y'ikibazo cyabo ni dosiye imaze imyaka ibaye ine twaregeye ubushize mu rukiko rwisumbuye rwa Gasabo turi abaturage 500 urukiko rudutegeka ko tudasangiye inyungu mu rubanza tudasangiye umutungo rudutegeka ko buri wese agomba kurega ku giti cye none rero kubera ko icyo gihe twaregaga akarere ka Gasabo nikagifite izo nshingano zaje guhabwa umujyi wa Kigali turi kurega hano mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuko ariyo faso herereyemo ariko mu by'ukuri ibintu turi gukorerwa noneho bibaye agaterera nzamba ni ukuvuga twarenganyijwe n'inzego bwite za leta ubu uyu munsi noneho bigeze no ku nkiko bibaye akarengane ubu turi kwibaza ubwinyagamburiro inkiko zacu zaba zifite kugeza uyu munsi niba umujyi wa Kigali ushobora gutegeka urukiko uburyo rushobora kugenza n'imanza zacu batubwiye ko buri wese agomba kurega ku giti cye ubu uyu munsi bavuze yuko ngo imanza z'abareze umujyi wa Kigali zose bagiye kuzihuriza hamwe tukazaziburana ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa gatanu mu by'ukuri niba urukiko rumwe rwarafashe icyemezo ruvuga ko buri wese agomba kuburana umutungo we ku giti cye none uyu munsi urundi rukiko rukaba ruvuze ko imanza zigomba guhuzwa uyu munsi se noneho ndasetse cyane ndanatangaye noneho uyu munsi umutungo twawusangiye ntabwo turi kubyumva neza natwe bitubereye inshoberamahanga ngira ngo namwe mwarimu hari mwabyiyumviye cyakora abaturage b'inyarutarama tubaye icyitegererezo mu karengane muri iki gihugu ikirego cyanjye nagitanze ku itariki 25 z'ukwezi kwa 11/2019 uyu munsi bagisize mu kwa gatanu urumva n'imyaka ibiri none se aho akarengane katari ni ngira ngo mwumvise uko nabajije umucamanza mubaza ukuntu bagiye guhuza imanza kandi mbere turega bari baratubwiye ko tudasangiye umutungo buri wese agomba kuburana ku giti cye njyewe ibi ndabibona mu itekinika ry'umujyi wa Kigali kubera ko wari wizeye ko uzansinda inzitizi inzitizi babonye nzitsinze niho urwo rubanza bari bafite bari gushakisha izindi tekinike bazakoresha nubwo inkiko zagoma zitinze urubanza rwacu ariko byanze bikunze urabeshya umujyi wa Kigali tuzawutse namufite icyo cyizere ko muzaburanishwa nkurikije uko musobanura ko mugenda musubikirwa urubanza bya hato na hato
uko byagenda kose akarengane kageraho karangirira nibi tubona binaniranye burundu nkaje je namaze gufata icyemezo nzahunga igihugu kuko nikizaba kiheri cyanje ndimo ndafatwa nk'umunyamahanga mu gihugu cyanje umutungo wanje bawugize ingwate hari idene mbagirira nigeze mbasaba kuza kunyimura nigeze mbabwira ko hari ikibazo mfite baruburanisha bataruburanisha aka karengane kazagera ku iherezo nibwo butumwa mbahaye akarengane turi gukorerwa abaturage b'Inyarutarama n'ukuri inzego zose abantu bose bafite aho bahuriye no kurwanya akarengane bahagurukira iki kibazo kuko biragaragara yuko nta rw'inyagambo rero dusigaranye hari itekinika cyangwa se amanyanga mukarishingira kuki itekinika ririgaragaza umujyi wa Kigali ubwo twaburanaga ubushize wari wasabye guhuza imanza umucamanza watuburanishije avuga ko izo manza zitashobora guhuzwa kuko ntidusangiye umutungo aranabyanzura tuburana urubanza icyo gihe twaburanye ku byo bita inzitizi umujyi wa Kigali ushobora kuba ari wizeye ko uzatsinda inzitizi ubonye zibatsinze batangiye guhimba ibindi none ko umucamanza yari yemeje yuko imanza zitagomba guhuzwa uyu munsi perezida w'urukiko akaba yanzuye yuko ngo imanza zihuzwa nta tekinike mwumvamo umucamanza arafata icyemezo perezida w'urukiko akakivuguruza ubwo si ubwo butabera bufite ubuhe bw'inyagambo urundi rwego mubona muzagana nyuma y'ibingibi butabera muvuga ko bubarenga njye nyuma y'urukiko nta rundi rwego nzagana uretse kubasigira umutungo wanjye nkigendera nicyo cyemezo nafashe mu gihe icyo ari cyo cyose urukiko ruzandenganya niho nari nizeye ubutabera nimba mbuburiye mu butabera se urumva nagana hehe ni ukuvuga ngo igisigaye ubwo ni ugushaka kungira impunzi nk'uko nigeze kubibaza meya w'umujyi nti ntimukira mu maza avuga nzaba impunzi mu gihugu cyanjye yarambwiye ngo azangumanganirize tuganira ku mutungo wanjye yamfashije kuwushaka nta mpamvu ubu rero turumiwe n'ukuri ikindi kigaragaza itekinika ririmo uyu munsi twaje twiteguye kuburana saa tatu tugiye kubona tubona meya w'umujyi ashyize muri sisiteme ibaruwa ngo isaba gusubika umwavoka wabo ngo ari mu barwaye covid nta cyemezo kigaragaza ko yapimwe covid kiri muri sisiteme none kuki urukiko rwafashe icyemezo cyo guhuza imanza nawe akandika uyu munsi avuga yuko asaba gusubika urubanza urumva hatarimo imikoranire hagati y'urukiko n'umujyi wa Kigali ni ibintu byumvikana neza amaso nawe yabiguha expertise yari yambariye miliyoni 50 nenye nabwo banyibye kubera ko ako gaciro n'uno munsi baje bari kampaye sinagafata ubu uyu munsi uje kunyimura twumvikanye neza wampa nibura miliyoni 150 kuko bambariye metero karibu 180 uyu munsi ubutaka bwo mu mudugudu ntuyemo ni 186 ngaho nawe fata urumva atari 10% rihita ryiyongeraho ni ukuvuga rero gye mu gihe ntabonye ingurane y'ibyanjye nzahangana kugeza ku munota wanjye ubutegetsi bwari bwabizeje ko ubwo muheruka mu biganiro ko abafite imitungo minini minini buzagira uko buganira nabo ukwabo nawe urimo byagenze bite nyuma yawe nta umuyobozi wongeye kugaruka ngo agire icyo atubwira kandi erega akarengane ntabwo kagomba kuba no kufite umutungo muto ni umutungo muto yawe agomba kwimuka kuko babyumvikanye byaba ari nko gutanga ruswa kuvuga ngo nzaza mvugane n'ufite umutungo munini se uwo mutoya buzamukira he ntabwo ari umutungo we yishakiye se n'ubuntu wamuhaye ibyo ngibyo nta nubwo tunabyumva ibyo kuvuga ngo uzanganiriza ngo undarengane kubera iki se twarenganuwe twese ko turi abanyarwanda nta munyamahanga udutuyemo turi mu nzi mu gihugu cyacu kubera iki icyo twasabaga ni ugusubirana uburenganzira ku mitungo yacu kubera ko igihe cyo kuwushyira mu bikorwa umushinga cyarenze ukurikije iby'amategeko ateganya twasabaga indishyi y'5% kuko nayo tuyemererwa n'amategeko tugasaba indishyi zo gushorwa mu manza ibyo ngibyo twabikoze tubanje gutakambira minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yarabitwemereye twasabaga urukiko kugira ngo rutegeke umujyi wa Kigali kubyishyura kuko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yamaze kubitwemerera ibyo ni ibintu bigoye ese ubundi birasaba iki batinyutse bakajya hariya tugahangana ko batwiterereje baratinya iki Bwana David munyeshuri usabwa kongera kuburana urubanza bundi bushya nawe avuga ko hari bitumvikana muri iki kibazo naraburanye narinje gusomerwa kugira ngo mbone icyemezo urukiko rwafashe ku rubanza rwanjye hanyuma nagombaga kuba narasomerwa ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2021 batubwira rero ko umucamanza ufite ikirego cyanjye yagize ibyago ko nzagaruka ku wa mbere hari ku itariki 18 ku itariki 18 habayeho ikibazo twese dusangiye tuguma mu rugo kugera uyu munsi rero
haba muri systeme haba mu bundi buryo nta makuru nari mfite ku rubanza rwanje byatumye uyu munsi rero nzinduka kugira ngo nze kumenya makuru yo ku kirego cyanjye umucamanza rero wari ufite dosiye yanjye twahuye ambwira yuko nsabwa kwihangana ko rutari buze gusomwa ko perezida w'urukiko yasabye ko urubanza rwanjye n'izindi zazahuzwa zikaburanwa ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka turimo kuki sugomba kuburana bundi bushya kandi wowe urubanza rwawe rwari rugeze igihe cyo kurusoma ni ikibazo mbajije giteye urujijo ntabasha no kumenya uburyo ngisubiza ariko kubigaragara harimo impamvu itaramenyekana we hari ucyeka ba sinavuga ngo ndakeka iyihe ubutabera bwakagombye kugaragaza ko ari ubutabera kuko sinumva impamvu yatuma njya kuburana bushyashya kereka habaye hari ibimenyetso bishyashya byaba byagaragaye mbere yuko umucamanza afata icyemezo cyangwa se yagifashe ataragitangaza ibyo bimenyetso bishyashya rero akaba ari byo byashingirwaho kugira ngo icyemezo kibe kitasohoka tubwira uburyo wabonanye muntu uwo mucamanza uvuga ko afite urubanza rwawe yanagombaga gusoma kuri uyu wa kane mu by'ukuri twabonanye nagiye kwa greffier aranamuhamagara kuri telefone aramubwira ngo nimutegereze araje ahageze rero sanga aranzi amubwira amazina yanjye ambwira yuko nubwo bitari muri systeme ariko biri buze kujyamo uyu munsi rero impungenge zihari nuko bashobora kuba barusoma uko bashaka hanaburanye uko genaye niteze gusomerwa kuko naraburanye ahubwo no gukomeza tukagira amakenga tunatekereza ko habaho ibyo tutari twiteze igihe urubanza rwaburanywe bikavuga ko ruzasubirwamo hanyuma bikaba bigaragara ko isaha yari yose wa mugani rwanasomwa cyangwa rwaburanishwa umuntu atabizi kuko hari uburyo twabonagaho amakuru y'ibirego byacu byajyaga zinyura mu buryo bwa sisiteme ariko uyu munsi nta byanyuzemo ntabwo tuzi impamvu niba atari banga se badutangariza agaciro k'umutungo burana agaciro k'umutungo wanjye yenda si ngombwa ko nkababwira kandi uko kangana karampagije ntabwo rero naje mburana ko bama ako gaciro ahubwo naje mburana ibintu bigera nko kuri bitatu kubera ko itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange rigaragaza ko mu gihe kingana n'iminsi 120 umuturage wimurwa yagombye kuba yahawe ibyo yabaribye uyu munsi rero kuva muri 2018 sinekereza ko iminsi 120 itari yashira nasabaga rero gusubizwa uburenganzira ku mutungo wanjye icya kabiri nasabaga guhabwa 5% y'ubukererwe na 5% y'agaciro nayo nabariwe icyo gihe ayo nayo ateganywa cyangwa akemezwa n'itegeko itegeko rivuga yuko igihe cyose uwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ahagaritse ibikorwa byo kwimura abantu cyangwa agakererwa kwishyura yishyura 5% y'ubukererwe hanyuma uwo mushinga yaba ashaka kuwukomeza hakabaho andi masezerano mashyashya akorwa hagati y'uwimura n'uwimurwa icyo ni icya kabiri nasabaga icya gatatu kugira ngo numve ntekanye cyangwa se nezerewe nasabaga amafaranga yo gushorwa mu manza uhereye igihe ibyanyu byatangiye naho bigeze ufite icyizere cy'uko ibyanyu muzabibona ntabwo mfite icyizere cy'uko nzamburwa icyo nacyo cyaba ari icyizere mvuze ngo nzamburwa ubwo naba mbyizeye ndacyafite ibyiringiro hamwe n'ubutabera bw'u Rwanda ko nshobora kuzabona uburenganzira ku mutungo wanjye abumva radiyo Ijwi rya Amerika ndabibutsa gusa ko turi mu kiganiro dusangira ijambo aho turebera hamwe ibibazo byo kwimura abaturage ku bw'inyungu rusange mu Rwanda turi kubagomba kwimurwa inyarutarama murumve ko bagira ubusa Kigali mu Rwanda isura rusange kuri iki kibazo kuri urwego rw'igihugu turayirebera mu bushakashatsi bwashyizwe ahabona mu mwaka uzeye 2020 na komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu iyo komisiyo ivuga ko mu turere 15 tw'igihugu yakoreye ubushakashatsi ku basaga 300,000 yabonye ko 29% babarirwa imitungo yabo ariko ntibishyurwe mu gihe 47% nabo bahabwa ingurane idakwiriye
Kwa gatatu w'icyumweru hari ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena yasuzumaga ibibazo byo kwimura abantu kubwo ibikorwa by'inyungu rusange ivuga ko bidakorwa neza kubera imikorere itanoze y'ababishinzwe n'igena migambi itanoze iba ariko n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yabitangaje mu maraporo ye aha perezida w'iyo komisiyo senateri Juvenal Nkusi aragenama ku cyakorwa ingurani igomba gutangwa mbere bishyira mu mategeko rwose no mu itegeko nshinga bigomba gutangwa muragomba kwimurwa muhaye ingurani kwiye nkubwo ngo rero inzego zireba ni nyinshi ariko nizikorera hamwe ariko none urebye inzego zikoranye bagashyiraho umwizi za komite zigenda zifatanije n'abaturage n'inzego z'ibanze kugira ngo zari tige zagiye zigaragara zibonerwa ibisubizo ariko rwose gukorana kw'inzego kwizerana kw'inzego kumva yuko umuturage ari uri imbere ntekereza yuko biteganyijwe ko Bwana Edouard Ngirente n'ukuriye guverinoma azatumizwa akajya gutanga ibisobanuro mu magambo kuri iki kibazo kuri Maître Innocent ho ku bwayo we agasanga bidashoboka ko urubanza rwapfundikiwe ruhurizwa hamwe n'izindi zitaraburanishwa ntabwo bishoboka urubanza rugeze igihe cyo gusomwa rushobora gusomwa cyangwa se rugasubikwa isomwa ryarwo cyangwa se hakabaho kongera kurupfundura kugira ngo haburanishwe ingingo zimwe na zimwe zitumviswe neza cyangwa zitumvikanye neza mu rubanza ku buryo ki iryo subukurwa cyangwa se iryo pfundurwa ry'urubanza rwari rutegerejwe kuburanishwa ni icyemezo umucamanza waruburanishije agaragaza akagaragaza impamvu atasomye urubanza akagaragaza ko urubanza rugomba gupfundurwa akanabwira n'ababuranye ingingo zitigeze zisobanurwa neza mu rubanza ku buryo ki baziteguraho bakazagaruka kuziburanaho mbere y'uko urubanza rucibwa burundu rwa rubanza rwagombaga gusomwa ntabwo rushobora guhita ruhuzwa n'izindi zitaraburanishwa ngo zijyane hamwe mu mizi nubwo zaba zifite imiterere imwe ntabwo bishoboka kuko imanza kugira ngo zihuzwe biterwa naho urubanza rugeze urubanza rutegereje kuburanishwa mu mizi rushobora kuhuzwa n'urubanza rutegereje inama ntegura rubanza icyo gihe inama ntegura rubanza barayihutisha ku buryo ki iba mbere y'iburanisha ry'izo manza zose ibyiza zabaye kombine cyangwa se zahujwe iyo bimeze gutyo iyo urubanza rumwe rutegereje inama ntegura rubanza rutarakorerwa inama ntegura rubanza hari urundi rwakorerwa inama ntegura rubanza rutegereje kuburanishwa mu mizi icyo gihe barazihuza ariko bakamenya neza ko urubanza rutegereje inama ntegura rubanza rwihutishwa kugira ngo igihe urubanza ruzaburanishwa mu mizi ruzasange inama ntegura rubanza yararangiye naho ubundi urubanza rwapfundikiwe rutegerejwe gusomwa nta kundi rwahuzwa n'urubanza rutaraburanwa ntibishoboka bihujwe bigenda bite bihujwe ibarisakirirego kuba arimo gukora amahano keretse umucamanza wagombaga gusoma urwo rubanza agize impamvu zituma urubanza rufatwa n'undi mucamanza kugira ngo yongere ruburanishe bundi bushya icyo gihe urubanza rusubira inyuma rukaba ngombwa yuko ruburanishwa mu mizi muri cya gihe rwasubira inyuma rero rushobora guhuzwa n'izindi rukaburanishwa zikaba ari imanza nyinshi zihujwe zishobora kuburanishirizwa hamwe ariko igihe umucamanza akiri mu nshingano ze atarwaye ngo ave mu mirimo atarabona pasiyo adapfuye adakorewe mitasiyo izo ni impamvu zishobora gutuma urubanza rushobora gusubirwa inyuma rukakurwa mu maboko y'umucamanza umwe rugashyirwa mu yandi maboko y'undi mucamanza bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ko iyo umucamanza yaburanishije urubanza akagira igihe cyo kugira ngo arusome ntibikunde ku mpamvu z'uko yavonye mitasiyo akamburwa ububasha bwo kugira ngo rwa rubanza ntakomeze kurubura nisha cyangwa ngarusome ubwo bubasha kabwamburwa ikindi igihe yabonye pasiyo rwa rubanza atararusoma ikindi ni igihe icyo ari cyo cyose gishoboka ariko gishingiye ku biteganywa n'amategeko nta hantu na hamwe umucamanza waburanishije urubanza akarupfundikira adahuye n'izo mpamvu za mitasiyo na pasiyo n'izo mpamvu zigera nko muri eshatu n'izo mpamvu zonyine zishobora gutuma umucamanza urubanza adekarara ko bitagishobotse ko arusoma mu mizi yarwo nk'uko ryari biteganyijwe icyo gihe perezida w'urukiko akora indi dezinyasiyo agahamagara ababuranyi akabagaragariza impamvu urubanza rurategereje uko rusomwa rutasomwe ku mpamvu ziriya nababwiye yamara kubimbamenyesha agafata rwa rubanza akaruha undi mucamanza kwa mucamanza rero mbere yuko aruburanisha aho ngaho bashobora kurufatiramo aho ngaho muri izo nzira z'uko rutegereje ko undi mucamanza ruburanisha rugahuzwa n'izindi ariko uyu munsi ntabwo nsobanukiwe neza ibyo ruriya rubanza rwa mugenzi uwo nunganira witwa Davide kubera ko rubanza rwakagombye kuba rwarasomwe kera
rugenda rusubikwa ku mpamvu tutaramenya cyo ni kimwe kindi gikurikiye kugeza nakakanya mu rubanza rwa David iyo urebye usanga nta mpamvu nimwe bagaragaje bashingiyeho ku buryo cy'umuntu yavuga ati aha ngaha urubanza rwagerageje guca mu mucyo kubwiye mpamvu rero bitewe nuko jewe mbona ntazo mpamvu eshatu ziteganywa n'amategeko zihari zagaragaje turasanga guhuza urubanza rwa David rwagombaga kuba rwarasomwe mu bihe byatambutse rugahuzwa n'izindi manza zigitegereje kuburanishwa usanga ari amahano twe mukabikoraho iki rero nk'umunyamategeko nk'umunyamategeko ibi ngibi umuntu ashobora ibari inenge y'ubutabera iki gihe umuntu ashobora kuba yabigaragariza inspekiteri w'inkiko kubera ko mu rwego rw'amategeko icyemezo kimwe gifashwe iyo kitafashwe neza mu buryo bukurikije amategeko cyangwa se bujyanye n'ubushishozi buhanitse bigira ingaruka ku zindi manza z'ahazaza bishatse kuvuga iki nanjye ubu ngubu ushobora kwitwaza nk'ibyo mbonye ubutaha nkazavuga ati urubanza rwanjye rwari rutegereje kucibwa cyangwa se gusomwa mu mizi yarwo nkasaba ko rwazahuzwa n'urundi kubw'inyungu zanjye kubwo inyungu z'umukiriya wanjye inyungu z'umukiriya wanjye ziba zigiye zitandukanye bishatse kuvuga iki ko mu manza z'ubucuruzi turabizi ko igihe hari amafaranga niba mbona umukiriya wanjye aho kugira ngo acibwe miliyoni 300 uyu munsi nshobora gukora ku buryo ki nasubiza inyuma rwa rubanza rwagombaga gusomwa ngo abone za miliyoni 300 cyangwa umukiriya wanjye acibwe za miliyoni 300 nshobora gukora manevure nk'izi rugahuzwa n'urundi rwenda kuburanishwa kugira ngo igihe cy'icume akucuruza ya mafaranga rimwe na rimwe atunga umuryango n'ibindi n'ibindi ahangaha rero ntabwo turi kubona inyungu z'ubutabera zo gufata urubanza rwagombye kuba rwarasomwe rugahuzwa n'urubanza rutegereje kuburanishwa muri iki kiganiro kandi ijwi rya Amerika ryanavuganye na Bwana Jean de Dieu ihora habona uyu nawe yareze umujyi wa Kigali mu rukiko rwisumbuye rwa Gasabo urubanza rwe rwimurirwa Inyarugenge ngo ruhuzwe n'urwa bagenzi be nabanje kumubaza niba yarageze ku rukiko yoherejweho narindiyo nashikama kwa mbere tumutashi bahamagara umwanditsi w'urukiko aravuga ngo agiye kubikora ubwa mpa itariki ya 14 z'ukwa 10 amaze kuba itariki ya 14 z'ukwa 10 nandike baro nandike ya perezida w'urukiko umusaba ko urubanza batransfere kugira ngo baruhuze n'izindi ari nayo mpamvu urukiko rwa Rusororo rwavuze ngo rufite ubushobozi bwo kuburanisha n'urubanza ngo ariko kugira ngo atazaba kubusanya kw'inkiko ngo niyo mpamvu urukiko rwa Rusororo rufashe icyemezo cyo kurutransfera Nyarugenge ndababwira ati none se ko bagohereje kugira ngo muruhuze n'izi hano mukaba mumpa itariki yindi yihariye kandi ari nacyo umujyi wa Kigali wari wasabye nuko arambwira ngo nase twaba twabikoze ngo abo twasanze urukiko nakuru urubanza barwohereje kugira ngo bihuze niyo mpamvu itariki tuyikuyeho tugiye kwiga uburyo rwahuzwa n'urwabashikamo ubwo rero ntabwo barabihuza nakubwira ko habuze iki ngo ntabwo ndabimenya kubera ko n'ubundi kuwa kare twagiyeho nashikama n'undi muntu ari wareze nyine ntabwo barabihuza ndi kuvuga n'umunyamategeko wanjye arambwira ngo nayo muri sisiteme ngo ejo byiriwe byapfuye ngo ariko bari batarabihuza ubwo rero ikihari gusa ni ukugira ngo bakomeze gutinja imanza zacu kubw'uko umujyi wa Kigali cyangwa se leta ntakiri guhomba twe abaturage turimo turahomba twarangirijwe ibyacu turi mu gihombo urumva rero bo kubera ko ntacyo bahomba kandi bikaba bigaragara ko n'ubutabera bwo mu Rwanda buri gukorerwamo ntabwo bagaragaza icyabuze ahubwo nyine ni uko badufatanye nk'abantu abaturage bari aho tukabura uburenganzira ku byacu gutyo ariko se wenda uretse ibyo ngibyo uvuga guhuza imanza wowe hari ikibazo bifiteho ngo ngiye gifite ikibazo kinini cyane kubera ko erike uzi ko muri 2018 turi mu rubanza mu ngingo eshatu urukiko rwafashe rubura ko zidutsinda harimo kudasangira inyungu none ese bagiye kuzuza gute niba urukiko rwa mbere rwari rwavuze ko tudasangiye inyungu ariyo mpamvu buri muntu agomba gutanga ikirego ukwe none uyu munsi buri muntu agiye atanga ikirego ukwe urukiko rukaba rushaka kuzihuza kunyuranya kw'inkiko ibyo bivuze iki ahubwo njyewe nganira n'umuyobozi w'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge yambwiye ngo ntabwo ari ukunyuranya kw'inkiko ahubwo ni ukugira ngo mubonere ubutabera icyarimwe njye urumva njye mfite imyanzuro y'urukiko rwa Rusororo ubu ndayifite iryo jambo ririmo n'umucamanza arimo aransomera nyine mu inzitizi n'impamvu yatumye baguhereza hariya yarabivuze yavuze ko badashaka ko azaba kunyuranya kw'inkiko
mucha manza arusoro kwa pati nyanzuro no no nundi nawe wa nyarugenye ngo zafata imyanzuro ku bandi usanye ngo baranyuranye ariko kibaza ese gasaye gifite amategeko yayo na nyarugenye gifite amategeko yabo kicyo dukeneye ari uko bubahiriza amategeko yo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange kukibumva banyuranya kandi ari amategeko yose agomba gukurikiza nicyo kibazo twibaza rero ugasanga mbo birabyo kuzihuza twe tubibonamo akarengane n'ubundi akarengane gute none niba urukiko rwa mbere twaregeye muri rusange abaturage twese umucamanza afashe umwanzuro ko tudasangiye inyungu uyu munsi bakaba bagiye guhuza imanza zacu kandi twareze mu bintu bigiye bitandukanye buri muntu akarega bitewe n'umubabaro afite urugero nkanjye nareze kubera ko baransenyeye hari abari kurega kubera ko bagiteye imitungo bashaka kurengaza ku mitungo yabo none washaka gufata nge ikibazo cyanjye cy'umuntu wasenyewe ugiye kuduhuza n'umuntu ugituye ntabwo dusangiye ibibazo none ngo urashaka kumuza nawe mu by'ukuri ni uko nta burenganzira dufite ariko mu by'ukuri urumva ko harimo ikibazo gikomeye urambuza n'umuntu gusaba uburenganzira ku mutungo wewe njyewe ndi gusaba indishyi z'imitungo wanjye wangije none urashaka kuduhuza tudasaba ibintu bimwe gute nyuma y'ubutabera muziyambaza uruhe rwego niyo mpamvu natwe nubwo tugana n'amategeko tuba tunasaba mu by'ukuri n'izindi nzego cyangwa se imiryango itega uburenganzira bwa muntu ko yadufasha ikadusabira ubutabera kuko n'ubundi twumva ko hari abo tubona basaba bategeka kwanza bagahabwa uburenganzira ku byabo nyuma y'ubutabera nitubona tutabuhawe ntihazaba ariho kujurira tuzajurira nitubona kujurira bidahari mu by'ukuri tuzaba twabaye impunzi mu gihugu tuzandika imiryango mpuzamahanga usaba we ubuhunzi ntakundi nicyo twari turimo turabona rero urugero nkanjye niba narangirijwe umutungo mu buryo bunyanyije amategeko kandi ntawangirizwa nka leta bakwiye kundengera kuruta icyo gihe turumva zaba nyifatwa nk'umwenegihugu